Amahoro umugisha nihirwe biva ku mama wacu Yesu Kristo nkuko musanzwe mumenyereye itorero Patmos n'umushumba waryo. Aya masaha tubazanira ijambo ry'Imana ribohararikiza kandi risenya imigambi yose y'umwanzi. Ubari imbere n'umuhanuzi w'Uwiteka ubifuriza isha nihirwe. Umunsi w'ejo rero n'umunsi udasanzwe ujya guhura n'uwo twemera ariwe Kristo Yesu umwami w'ijuru n'isi kandi ubohora ukiza benshi batandukanye mu buryo butandukanye mu buzima butandukanye mu mibereho itandukanye. Ndizerana nawe kandi ndizera ko imbaraga z'Imana utwari bw'Imana ubutsinzi bw'Imana bigiye gukorana nawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Niba rero ubashije kujya ku itangazamakuru website cyangwa ubundi buryo bwa rwo bwose televiziyo radio no Facebook nuko ari bwo busobozi ufite. Kuba udafite ubushobozi bitandukanye n'iby'Imana dukoresheje, kuba Imana yabohoye umuntu, that is my proud, ni agaciro kanjye no guhimbazwa kw'imbaraga z'Imana zamuka wera za Kristo Yesu zakoreye muri njyewe. Ngomba kubimenyesha amahanga n'isi yose bakaza. So abari burayi rero muze mwakira agakiza k'Imana, mwakira ibitangaza by'Imana. Abari muri Amerika, abari muri Afurika, abari muri Asia, Australia, Oceania, mwese muhabwa umugisha n'Uwiteka. Reka twihute dusome mu gitabo cya Yeremiya igice cyawo cya 40 umurongo wa 4. None rero uyu munsi ndakubohora ngo ukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Nushaka ko tujana i Babuloni uze tugende, nzakugirira neza, ariko nudashaka ko tujana yo urore. Mu mbaraga za Marasa Yesu Kristo muri Kristo Yesu ukiza, mwuka wera kora ibikomeye, ubuhore benshi, ukize benshi, igitangaza kiboneke ku buzima bwa benshi batuye isi mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Igihe tugezemo cyangwa se umunsi w'ejo, aho tuzaba dusengera abantu benshi kugira ngo babohoke, bakire indwara zitandukanye, babohoke mu buryo butandukanye, tuzaba turi mu mbaraga za Marasa Yesu Kristo. Mu mibereho itandukanye rero, mu minsi itandukanye twanyuzemo itandukanye, dusanga ibintu byinshi bigize abantu b'Imana. Iyo urebye ibintu bibosha abantu b'Imana, abanyarwanda, abatuye isi cyangwa imigabane itandukanye, usangamo harimo karande. Karande iyi igasingira ku nkomoko yawe. Iso ntiyarongoye, mama wawe ntiyabyaye, cyangwa se nta terambere mwagize, cyangwa se hari ukubyarira iwanyu, hari ugutenguwa, hari ukwangwa, hari ugutesha agaciro mu buryo butandukanye. Iyo tuyita karande. Karande ishobora kuba ikinyoma, ishobora kuba imyuka mibi itandukanye. Bibiri twereka Aburahamu uburyo karande yamugenze, ikagera kuri Isaka, ikazagera kuri Yakobo waje kwitwa Isirayeli, ikazagera kuri Yozefu. Iyo yitwa karande. Ariko wagaruka nanone ugasanga iyo karande ishobora kuvaho kubwo kwizera imbaraga z'Imana no gukora k'Umwuka Wera. Nshuti yanjye, hari karande y'iwanyu. Iwanyu ntibarongorwa, iwanyu ntibabyara, iwanyu ntibatera imbere, iwanyu ntibakira, iwanyu ntibashaka, nta ukomo yuriyo. Ariko niwizera imbaraga z'Imana, ibitangaza n'imirimo by'Imana birashoboka ku buzima bwawe. None se Yozefu, hari amateka wari ufite agaragara ko yigeze aba umuyobozi. Aburahamu ntabwo yabaye umuyobozi, yabaye umuhanuzi w'Uwiteka. Ariko bigenda bikurikirana kugerageza n'uyu munsi. Bibiliya ivuga ngo uwizera wese ku mwami Imana yabohora akakiza. Ndetse Bibiliya ikatwemeza ko Aburahamu ari umwami cyangwa se ari we sekuruza wabizera. Iyo ni karande. Ushobora kutagira karande akabaha amarozi, umuntu akaruga umuryango bishingiye kuri nyabinge bacweza barangiye abanyimyuka mibi y'amahembe n'ibindi bitandukanye, ukabona umuntu ntatera imbere, ukabona umuntu nta muneza aragira, ukabona umuntu ntashakwa, ukabona umuntu ntabyara, ukabona umuntu icyo akoze cyose kiranze, umuruzi ari wabigiyemo. Ariko mu butware bw'Imana bw'isumba byose, abarozi tubabahagarika. Ubu ejo murabizi ko ejo ari konje. Ubu uzasanga mu byaro bitandukanye ahantu hari utuzu dutandukanye tubi, abasirimu abandi batandukanye bagiye gupfukama, bagiye kwa kanyagasa ngo ni nyagasani, ni mubyeyi, duhe gukomera, duhe iterambere, duhe gucuruza, duha mugisha. Toka! Hari imbaraga z'Imana. Ko narabona umuntu banditse ngo umurozi witwa runaka akora ibintu bidasobanutse, ahubwo mugakurikirana abana b'Imana, nuko mutarasobanuka. Niba ushasha gukritika iby'Imana, wakritika ibya Satani, ko Satani hari nahakorera ko muhaza rimwe mujyayo mugaha agaciro abana b'Imana. Yesu rero yemera neza ko imbaraga z'abarozi azitsindisha kubera kw'Imana, imbaraga za karande kazikuzaho umucyo w'Imana, hakaboneka kubohoka ku buzima bwa benshi, hakaboneka igitangaza
kubuzima bw'umuntu w'Imana. Hari imivumo ukavuka mu muryango iso nyoko abandi bantu bose nyogosenge cyangwa umuntu ku giti cye cyangwa umupasiteri wawe habita abapasiteri urabize tugenda tubona mu buryo butandukanye akakuvuma pe kubyikura bikaba amasengesho y'imisi itandukanye cyangwa gukura guhura n'umukozi w'Imana uwabisigiye mwibutse ko hari abantu basigiye gukura imivumo urugero nkanjye nimba barakuvumye kutazabyara utazatera imbere utazagira ishya n'ihirwe utazagira umunezero nge mbere yuko yigukuraho mu izina rya Yesu wa Nazareti. Bibiri tubwira amakuru ya Baraki na Baramu ni abantu baragambaniye Abisirayeli barabavuma birakunda hanyuma ngo igihe cyo kuvuma kigeze kubera indamubere bamwemereye ngo Uwiteka Imana bwira wari umuhanuzi cyangwa wavumaga ngo abantu ubwoko butavumika ahubwo sinavuma Uwiteka Imana yahaye umugisha sinarwanya Uwiteka Imana yagiriye neza mbaheseze aha ndaha kuri iri jambo waravumwe ngo ntuzashaka ugiye gushaka ntuzabyara ugiye kubyara ntuzatera imbere ugiye gutera imbere ntuzaba umuyobozi ugiye kuyobora ntuzakomera ugiye haleluya ugiye kugira ijambo amagambo twasomye aravuga ngo noneho rero uyu munsi ndagukubohora ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe abantu benshi bagendana iminyururu iri ku maboko yawe bibiri tubwira uburyo Petero bamutaye mu nzimbo ye baramuboha amaguru n'amaboko bibiri tubwira uburyo baboshye Sila na Silas bari mu nzimbo ye Uwiteka Imana arababohora n'ibiki bakuboshye bakuboshye kudatunga imodoka bakuboshye kudatugira iterambere bakuboshye imizimu n'imidayimoni yose ituma utabyara bakuboshye kutagira umunezero niki baboshye ku buzima bwawe Uwiteka Imana nyir'ibihe avuganye nanjye ngo uvumwe imivumo yari yose icyangiro kutabyara kudashaka kudashakwa kudatera imbere kutanezerwa Uwiteka Imana bikuyeho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti mbivuze ndi umuhanuzi w'Uwiteka mbivuze ndi mu mbaraga z'Imana mbivuze ndi mu maraso ya Yesu Kristo amen. Uyu ni umuhanuzi Yeremiya yarapfuye nta makuru ye muheruka nta n'amateka muheruka usibye gusoma ibyarangiye cyangwa se ibyavuzwe nanjye umuhanuzi w'Uwiteka ndi imbere yanyu nka Pastor Fire nje guhanura wowe wa mubyeyi we Imana irambwiye ngo imivumo bakuvumye ntizasohora uhereye umunsi Imana itanze amahoro igukijije umugongo igukijije agatuza igukijije imyanya y'ubuhumekero yise imyaku n'imizimu yose n'imbaraga z'umwijima Uwiteka Imana kwe karande kuri uyu mukobwa Imana irambwiye ngo ugiye kurongorwa Uwiteka Imana kwe karande kuri uyu musore Imana irambwiye ngo agiye kubyara Uwiteka Imana kwe karande kuri uyu mukobwa wagize ikibazo cyicyangiro aguhaye igikundiro kandi imivumo bakuvuye kutazatera imbuto zakomera Uwiteka Imana aguhaye inzu agukuye mu buzima bubi ni uko zibirori benshi bagatangazwa n'imirimo ye urizeye kandi Uwiteka Imana agukuye mu biyobyabwenge hari abantu babaye intwari mu kunywa ibiyobyabwenge hari abantu babaye intwari mu gukora ibyaha hari abandi babaye intwari mu gusinda mu busambanye mu biyobyabwenge bitandukanye ariko nyir'ibihe aje kubohora ubuzima bwawe aje kubohora izina ryawe aje kubohora amateka yawe aje gufungura byose kuba bisa mu izina rya Yesu urarwaye urabishye uraremerewe umunsi w'ejo ni umunsi wo kwibuka benshi bakoze ibitangaza cyangwa ibitangaje ariko intwari nkuru ni Kristo Yesu ni we watanze ibyo byose urizeye ko Yesu yagukura mu rumogi mu busambanyi mu businzi yagukuraho imivumo yagukuraho karande yagukuraho muri nyabingi yagukuraho ubukene yagukuraho ubushomeri yagukuraho ibindi bitandukanye agakora igitangaza ku buzima bwawe niba wizeranye nanjye zamura ibiganza byawe cyangwa wizere uvuge ngo mwami Yesu mbabarira nagenze uko bidakwiye nkora uko bidakwiye ngenda mu nzira z'umwijima nizera abantu nkorana n'imyuka mibi ariko nukora igitangaza ndabohoka ndabona gukira Yesu ndakwizeye nkorera byinshi bitandukanye ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu amen. Data mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti buri wese ufashe amazi mu kirahure mu kajerekani mu gikombe mu jaga no kindi cyose gikoresho yateguye nyahinduye amaraso ya Yesu Kristo ayoze ayanyweye imyuka yamurwanyaga n'imbaraga mbi zose zamurwanyaga bitsirwe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti amen. Mu mbaraga za Yesu Kristo buri wese ufashe aya mavuta ya olive oil nyahinduye amaraso ya Yesu Kristo ayanyoye ayisize agiye kuryama abadayimoni amahembe ibiteganya bingi indwara n'ibindi byose bya kuzima bwe bitsirwe mu izina rya Yesu bayi fire bayi force bayi water rekura mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti amen.
uyu wafashe amavuta yisigaga agira igikundiro akira ibiheri akira imyuka mibi n'imbaraga zose zamurwanyaga yakira imbaraga ku mubiri we kandi byo akoze byose bikunde asubirana ubwenge bwe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Reka mbashimire rero mbifurize isha n'ihirwe iterambere ubukire n'ubugingo no kuzajya mu bwami bwo mu ijuru ndetse no kwihana mwerekeza mu rurembo rwa data rwo mu ijuru. Mu mbaraga za Maraso Yesu Kristo uradukurikiranye n'Uburayi muri Amerika, Asia, Australia, Oceania n'izindi migabane ya Afrika itandukanye. Kiza abantu b'Imana bakora imirimo n'ibitangaza. Senya ubwami bwose bw'umwijima, indwara kanseri, sida, diabete gute n'imbaraga mbi ya hepatite bitsindwe. Abadayimoni bateza kubyimba inda, ibisazi, kurota inzozi mbi, kurara ahantu mu marimbi no kubona ibiteye ubwoba bikuje amaraso Yesu Kristo. Buri wese ndamureba ibiganza yakira ubwiza, ubutsinzi, ubushobozi ndetse n'agakiza kawe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ubone n'imbaraga n'ufasha n'umwuka wera biva ku mwami wacu Yesu Kristo bibane namwe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Reka mbabwire ngo n'umwanuzi w'Uwiteka Pastor Fire ubakunda wifuriza isha n'ihirwe iterambere no kuba intwari mu gukorera Kristo Yesu no gukorera igihugu cyanyu biranga ubuzima bwanyu iterambere isha n'ihirwe. Reka mbabwire ngo I love you. Bye bye. Shalom.